ndagusuhuje wowe uneza amatwi ubuntu bw'umwami imana bubanye nawe. Tugeze muri wa mwanya mwiza tugiye gukomeza dusoma mu ijambo ry'imana. Dukomereje muri zaburi ya 11 ndetse na zaburi ya 12. Reka dusenge. Uri Imana nziza kandi Imana ikomeye. Uri Imana yagiye itwiyereka ibihe byose. N'uyu mwanya turagushimiye yuko uduhaye ibihe byiza byo kugira ngo twige ijambo ryawe. Mwuka wera abanye natwe. Tuzajya mu izina ryawe Yesu. Amina. Zaburi ya 11. Zaburi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi ni ya Dawidi. Uwiteka niwe mpungiraho. Mubwirira iki umutima wanjye muti hungira ku musozi wanyu nk'inyoni? Kuko abanyabyaha bafura umuheto batamikira umwambi mu ruge kugira ngo barasire mu mwijima abafite imitima itunganye. Niba imfatiro zishenywe umukiranutsi yakora iki? Uwiteka ari mu rusengero rwera. Uwiteka intebe ye iri mu ijuru. Amaso ye areba abantu, imboni ze zirabagerageza. Uwiteka agerageza abakiranutsi, ariko umunyabyaha n'ukunda urugomo mu mutima we urabanga. Azavubira abanyabyaha ibigoyi. Umuriro n'amazuku n'umuyaga wotsa bizaba umugabane mu gikombe cyabo. Kuko Uwiteka ari umukiranutsi kandi akunda ibyo gukiranuka. Abatunganye bazareba mu maso he. Zaburi ya 12. Zaburi iyi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi babwirisha inanga ijwi ryo mu gituza. Ni Zaburi ya Dawidi. Uwiteka tabara kuko umunyarukundo ashira, abanyamurava babura mu bantu. Bose barabeshyana bavugisha iminwa ishyeshya n'imitima ibiri. Uwiteka azatsemba iminwa yose ishyeshya n'ururimi rwirarira. Abavuze bati tuzaneshesha indimi zacu, iminwa yacu ni yacu, udutwara ninde? Wo kunyagwa k'umunyamubabaro, wo gusuhuza umutima k'umukene, none ndahaguruka, ni kuwiteka avuga, ndashyira mu mahoro uwacurira ingoni. Amagambo y'Uwiteka ni amagambo atanduye. Ahwanye n'ifeza igeragejwe mu ruganda rwo mu isi ivugutiwe 7.
Uwiteka uzabarinda, uzabakiza abiki gihe iteka ryose. Abanyabyaha bagenda hose impande zose, iyo abatagira umumaro bashyizwe hejuru mu bantu. Uwiteka ahire ijambo rye.